Reka nongere mbasuze kandi nkomeze kubifuriza kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG tura muzike ngushimire we wamaze gukanda subscribe na utarekanda cyangwa se aribwo bwa mbere ubanye natwe reba musi inkuru mu kaboko kawe k'iburyo ahantu handitse subscribe ubundi ukandemo kugira ngo bizajye bigufasha kumenya ko hari amakuru mashya dushyizeho ubundi unyaruke uze uyumve gatanu kuri gatanu tugiye kuba tuganira byinshi bitandukanye muri ekipe ya Aperi Football Club dufite insanganyamatsiko imwe tugiye kuba tuganiraho insanganyamatsiko yacu iragira iti ese ekipe ya Aperi Football Club birashoboka ko ikibazo ifite cyo kuba ibona ibitego bike bidahagije iki kibazo cyakosoka tugiye kugenda dushakisha umuti w'iki kibazo kandi turaza kugenda tubona muri iki kiganiro icyo usabwa nta kindi uretse gukurikirana iyi nkuru yose ukayirangiza ukagenda utanga ibitego kirezo ndabizi ko iki kiganiro kiza kuba ryohera by the way ese ikibazo ekipe ya Aperi Football Club ifite cyo kubona ibitego bike bidahagije birashoboka ko cyabonerwa umuti tugiye kuganira kuri iyi ekipe nyinjiremo indani nkuherereza ishusho yayo ubundi nk'umukunzi wayo comment nyinshi like uyikande ubundi ukoreshe ya mu magrupe atandukanye abarizwamo abakunzi ba ekipe ya Aperi Football Club muri rusange reka dutangire tuganira byinshi bitandukanye kuri ekipe ya Aperi Football Club muri rusange ariko ndabanza mere kuri aka kantu ngira ngo nikojeje kuri X yahoze yitwa Twitter hari umuntu wa postinze ubundi agenda yandika amagambo atandukanye agira ati kubera iki ekipe ya Aperi Football Club itabasha guhagarira igihugu cy'u Rwanda mu marushanwa mpuzamahanga bayambitse Visit Rwanda wenyine ukumva ko afite ikibazo cyo kuba bayambika Visit Rwanda kandi ititwara neza mu marushanwa mpuzamahanga icyakora wamusubije neza yaje aramubwira ati ese uragira ngo bayambike ekipe ihagarari akarere ka Nyanza muri Kigali naho ntacyo ihakora nubahise amusubiza rwose byari ibintu byiza cyane bagenda basubizanya ubona ko byanga byakunda n'umukunzi wa Rayon Sports wa postinze ibyo bintu wa Aperi Football Club araza aramusubiza Alright nabakunzi baba bagomba kugenda abatangaza uko bagenda babyumva ariko nanjye nari nkwiye guhita nkabatangariza kabisa ariko Aperi Football Club kwambara Visit Rwanda ku bwanjye ndabona ntacyo bitwaye dore ko ikunze no gusohokera igihugu cy'u Rwanda mu marushanwa mpuzamahanga rwose Alright so reka dutangire ikiganiro cyacu tugende dushakisha igisubizo cy'iki kibazo ekipe ya Aperi Football Club ifite cyo kuba itsinda ibitego bike bidahagije kandi mu by'ukuri ukabona ko gutsinda ibitego bike bidahagije byakabaye bikosoka kubw'impamvu ngiye kugenda mbase esengurira ariko ekipe ya Aperi Football Club yagiye kuri X irapostinga amafoto ageze kuri ane n'abakinnyi batandukanye ya postings ubundi irandika ngo asante sana dari tuonane etena ishyiraho aka emoji k'umuntu uri gukura isari kabisa ubwo ni nkaho bagendaga bashimira Dar es Salaam bongera kuvuga ko tubonana kandi tuonane etena kandi tubonane birumvikana ko byanga byakunda kuvuga ngo tuonane etena kandi tuonane ubwo ni nkaho bakavuze ko bagiye kongera gusubira muri Dar es Salaam gukina na ekipe ya Azam Football Club muri rusange byanga byakunda niyo mpamvu bashobora kuba bashyizeho iri jambo ry'igiswahili tuonane etena kandi tuonane alright so ekipe ya Aperi Football Club tugiye kugenda twica cambuwa rwose ibibazo ifite birashoboka ko byagenda bikemuka iyi nkuru nayiteguye kugira ngo mpereze abakunzi ba Aperi Football Club ishusho tugiye kureba impamvu iki kibazo cyo kuba itsinda ibitego bidahagije yabonerwa umuti mu gihe uwitwa Darikonovic yaba yabishatse Darikonovic yitabiriye amarushanwa atandukanye agenda akoresha abakinnyi basanzwe ku makuru ngenda ncukumbura nkagenda mbona ko ashobora kuba yaragiye ahayidinga abakinnyi bashya kugira ngo ekipe ya Azam Football Club idakomeza kugenda imwiga wenda mu myitozo akaba akoresha aba bakinnyi ariko Azam itabibona kandi muzabireba kenshi Aperi Football Club iri kugenda igaragaza ko yakoze imyitozo ntabwo ifa kugaragaza imyitozo abakinnyi bari gukina umupira ishwida ibyo irabihisha ubona ko ekipe ya Aperi Football Club ishobora kuba yiteguye umukino wa Azam bikomeye bikaba ari bimwe mu bintu bishobora gutuma uwitwa Darikonovic mu mikino yabashije kubona atarakunze kujya agaragaza abakinnyi bashya
wenda birashoboka kubera ko ku mukino APR Football Club yakinnye na ekipe ya Simba Sport Club byarashobokaga ko bose yanababanzamo nkuko abakunzi b'iyi ekipe babyifuzaga, ariko birangira abenshi dutunguwe, birangira tubonye ko atababanjemo, twasesengura tukavuga duti birashoboka ko yavuze ati reka mbahishe kugira ngo ekipe ya Azamu itaza gufata amahighlights ikiga ku bakinnyi bashya ba ekipe ya APR Football Club, wenda kazabakoresha ku mukino ekipe ya APR Football Club izakinamo na Azamu, ahubwo we akaba afite uburyo ababona mu myitozo. Birashoboka ko ari ibanga rye nk'umutoza, kimwe nuko kuri uyu mukino ekipe ya APR Football Club ifitanye na ekipe ya Police ku itariki 10, rwose nabwo ntibizabatungure uyu mutoza atabanjemo abakinnyi bashya. Gye niko ndi no kubibona, ntibibatungure pe. Urabona ko uyu mutoza aza muri ekipe ya APR Football Club yasabwe byibuza kuba yayikarifiya mu matsinda. Mu gusabwa kuba yayikarifiya mu matsinda, rezami tuganire tuvugisha ukuri, abakinnyi uyu mutoza yagerageje gushyira mu kibuga bashya APR Football Club yaguze, rwose uyitubona ko ari abakinnyi bafite indirevo pe. Uyitubona ko ari abakinnyi bafite indirevo. Ndashingira kuri Richmond Lampty, ndashingira kuyitwa Mamadusi yagiye mubona ko akora itandukaniro, ndashingira kuyitwa Godwin Odibo yagiye mu kibuga ejo bundi ekipe ya APR Football Club yakinnye na Simba wabonye ko ari umukinnyi ufite tushe. Ariko nyine wakwinjira ukabona ko niba APR Football Club ikora imyitozo igashyiraho, igaragaza imyitozo APR Football Club yakoze ariko igashyiraho ama exercices bari kwigaragura se bari kugira gute niki, ariko ntabwo bashyiraho imyitozo bari gukina umupira, kandi iyo myitozo nayo irakorwa mu kibuga. Impamvu batayigaragaza mbona ko ari uko APR ifitanye umukino na Azamu, mbona ko ari umukino APR yakaniye. Muragenda munyunganira muri comment, mugende mumbwira. So igisubizo ku kibazo ekipe ya APR Football Club ifite cyo kuba itari kugenda itsinda ibitego bihagije kirahari pe. Turagenda tuganira. No kuvuga ngo APR Football Club yaguze abakinnyi bagiye batandukanye, nibanze kuri kote y'imbere mu bataka niho nibanze. Reka duhere kuri 11. 11 ekipe ya APR Football Club yaguze umukinnyi witwa Chidibere Nwobodo yamukuye muri ekipe yitwa Enugu Rangers yo mu gihugu cya Nigeria. Uyu Chidibere ari kapiteni wa Enugu Rangers, iyo ekipi nino yatwaye shampiyona mu gihugu cya Nigeria. Byonyine ako konyine naba nkubwiye kuri uyu mukinnyi Chidibere uhita wumva ko ari umukinnyi ufite urwego. Noneho kuri uyu mwanya 11 hakaba hari umukinnyi witwa Mugisha Gilbert Tuyisenge Arisene n'uwitwa Bemori Apam Asongwe. Aba bakinnyi bose ngiye gusa nkubavugaho, ntabwo aba bakinnyi mbanga, ariko n'ubusesenguzi bwanjye, wenda nawe ufite uko wabisesengura. Mugisha Gilbert kuri 11, ubundi umukinnyi ukina kuri 11 aba ari umwataka. Kuba umwataka bivuze iki? Ni ugutanga assist, ni ugutsinda, niko bimeze. Mugisha Gilbert wakinnye Sekafa Kagame Cup, uretse kuba utaratsinze igitego na kimwe, nta na assist watanze. Ako ni akabazo kamwe. Ikindi, Mugisha Gilbert ku mukino APR Football Club yakinnye na ekipe ya Simba Sport Club, uretse kuba utaratsinze igitego nta assist wigeze utanga. Rizami tujye tuganira tuvugisha ukuri, niba umukinnyi ashobora gukina mu mutima wa defense agatsinda igitego, ugakina nk'umwata kukaba utatsinda igitego, aho nta kabazo gahari. Tuyisenge Arisene we sinakuvugaho byinshi kuko ntabwo ukunze kubona umwanya uhagije wo gukina muri ekipe ya APR Football Club. Bimori we naba nkurenganyije nyine. Ubwo ndi kwivugira kuri Mugisha Gilbert wabonye umwanya kenshi gashoboka. None se kugeza ubu niba Mugisha Gilbert ashobora gukinishwa imikino irenga 5 nta gitego nta na assist, harya ubwo ikindi kizere ni ikihe? Ni ikihe? Mbona kuwitwa Chidibere Nwobodo nahabwa umwanya, sinzi ko hari umukinnyi uzongera guhirahira akaba yakwinjira mu kibuga. Njye niko mbibona. Chidibere mbona ko ari igisubizo kuri 11, haba gutanga assist ndetse no gutsinda. Ubwo turi kugenda dushaka ikibazo APR Football Club ifite cyo gutsinda ibitego n'umuti w'icyo kibazo. Reka tujye kuri 7. Kuri 7 hari uwitwa Olivier Muzungu, hari uwitwa Kwitonda Ali Baka, bivugwa ko agiye kujya muri ekipe ya Kiyovu Sport, ariko mu gihe atarajyewe ntarabona APR imushimira, ubwo aracyari umukinnyi wa APR Football Club. Aba bakinnyi biragoye kuzatanga assist
icyakora muzungu muri Cafe yatsinze igitego. Ariko se nubwo yatsinze igitego ni umukinnyi ubona ko kuba yabanza mu kibuga hari uwitwa Godwin Odibo biragoye, n'umukinnyi w'umunyanigeria Godwin Odibo ejo bundi APR ikina na ekipe ya Simba Sports Club yahawe umwanya abanzamo. Wabonye ko ari umukinnyi ufite tushe, wabonye ko ari umukinnyi wagira byinshi akora. Reka twikomereze twigire ku icyenda. Ku icyenda hasanzwe hakintu witwa Victor Mbauma n'uwitwa Mamadusi muri iyi minsi uri kugenda amukuvura. Ariko se twitegereze turebe, Victor Mbauma yabaye top scorer yanganyije n'uwitwa Ani Erije umwaka ushize pe. Icyo ndakemera ndakimwubahira. Ariko se Victor Mbauma kuba yarabaye top scorer agatsinda ibitego 15. Bakunzi ba APR Football Club tuganire. Victor Mbauma tusheye ku mupira iragaragara, murayibona arafata umupira ukabona ko awufashe nk'umwataka akaba yakera imino umukinnyi umwe akera imino wa kabiri agatsinda. Icyo ntacyo mubonaho pe, ntacyo sinzi wende uko muri bubyumve, ariko icyo ntacyo mubonaho rwose. Uwitwa Mamadusi igitego yatsinze Red Arrows n'umupira uwitwa Richmond yamufashe yarawufashe imbere ye hari umukinnyi ahita ahindukiza mu kaguru k'iburyo asa nk'umucenze nyina ahita shota. Reza mi tuganire tuvugishe kuri hariya hantu yaba ari Vigitambo uhahagaze. Kira gitego ntabwo cyari kujya mu rucundura pe, ntabwo iriya bare ari kujya mu rucundura, ntabwo Vigitambo mwanga. Ni umukinnyi ushobora gukora ikinyuranye isaha n'isaha rwose. Ariko nitegereje tushe n'uwitwa Mamadusi hari ikinyuranye kwa ko Mamadusi akandi kantu namukundiye acishamo agashakisha n'umupira. Ariko akenshi Victor Mbauma iyo umupira umucitse cyangwa ugasa nk'utakaye kugira ngo uzabone yirukasa ajya kuwushakisha biragoye, biragoye pe. Mamadusi nawe mbona ko ashobora kuba yaba igisubizo muri ekipe ya APR Football Club, mu gihe kuri 11 yaba afite Chidibere ushobora kwerimina agatanga pase, mu gihe kuri 7 yaba afite uwitwa Godwin Odibo ushobora kwerimina agatanga pase hariya muri Axe Centrale akaba yatsinda igitego. Uyu Mamadusi turacyashakisha kimwe mu bintu ushobora gutuma APR Football Club yongera kubona ibitego byinshi kandi bihagije. Hagati ku munani hari uwitwa Richmond Raptor busanzwe hakina uwitwa Ruboneka Jean Bosco. Yego Ruboneka Jean Bosco afite ubuhanga, ashobora gufata umupira akawutindana akagira gute. Ariko se ubu koko Ruboneka Jean Bosco twitegereje mu minota mike tumaze kubona mu witwa Richmond Raptor, mwabantu mwe Richmond Lampti n'uwitwa Ruboneka Jean Bosco mubona hatari itandukaniro? Mubona Richmond Lampti ari hariya hagati ari gukorana n'izi mpande ababa winga Godwin n'uwitwa Chidibere, imbere hari Mamadusi. Tuvugisha ukuri, iyo kipe murayibona mute? Iyo kipe murayibona mute mwabantu? Muragenda mutanga ibitekerezo kabisa mumbwira Richmond Lampti ufite ubuhanga yakinanye n'uriya mukinnyi witwa Steven Mukwara w'umugande muri ekipe ya Santi Kotoko. Ekipe ya Simba Sports Club yifuzaga kuba yanagurana n'uyu Richmond Lampti n'uwitwa Steven Mukwara, kubera ko ikipe ya Simba ijya gushakisha uwitwa Steven Mukwara bayigira inama yuko nibishaka Steven Mukwara yamugurana n'uwitwa Richmond Lampti nk'umupaseri we muri Asante Kotoko. Barakinanaga Steven Mukwara nyirango mwaramubonye muri Simba yari yambaye kare akantu k'umukara mu mutwe, mwaramubonye yifotozanyije n'uwitwa Atadio Ruwanga, nawe ni umugande bene wabo. Uriya mukinnyi ubundi Richmond Lampti yari umupaseri wiwe atsinda ibitego byinshi ku bwa Richmond Lampti. Birumvikana ko contribution y'uwitwa Richmond Lampti mu kibuga yo gupasa agufata umupira akaworoshya agaturisha ekipa agapasa hirya no hino n'utuntu twe, uyu ni umuti ushobora gufasha ekipe ya APR Football Club kubona ibitego byabuze. Twigire ku icumi. Ku icumi muri iyi minsi bari kuhahengeka uwitwa Nibizi Ramadhani, noneho hari umuhungu witwa Lamine Ba Umunyamari. Nyamara umva mbabwire, umuti ushobora kuba ugiye kuboneka mu gihe uwitwa Darikonovic azagirira icyizere aba bakinnyi akababanzamo. Nk'uko natangiye mbaganiriza mbabwira nti uyu Darikonovic birashoboka ko yagiye muri Cafe Kagame Cup akaza kumenya ko azakina na ekipe ya Azam, kandi Azam ariyo yerekana imikino ya Cafe Kagame Cup, bityo akarya rimenge. Nabyo birashoboka. Ubu hari abagiye gukomanta ngo ndi kumuvugira, oya twebwe turi kugenda tureba
impamvu n'igishobora gutera iyo mpamvu. Nibyo turi kugenda ducukumbura mu mboni zacu. Witegereje urabona ko ekipe ya APR Football Club hari icyizere itanga. Atwitegereje turabona ko uwitwa Darikonovic ashobora kuba atari gushaka kugaragaza aba bakinnyi kubwo kuba hari umukino ari kwitegura azakina na ekipe ya Azam Football Club. Ubwo turategereza turebe se umukino azakinamo Azam azabakoresha. Natabakoresha nibwo tuzasigara niki? Nibwo tuzasigarana dute tuvuge ngo burya wa mutoza babakinnyi ashobora kuba atarabashimye rwose. Niwo mukino tumuteze nawo kuri polisi ngaho ndi nubundi nabwo azabanzamo ekipe isanzwe bijyanye nuko ndi kugenda mubona kuri Azam nabanzamo bakinnyi basanzwe nibwo tuzatangira kugira dute. Ikindi kuri ekipe ya APR Football Club mu bijyanye n'abamyugariro, APR Football Club ifite ikibazo kuri kabiri pe mbivuge mbisubire. Kubera iki? Uwitwa Yunus n'uwitwa Byiringiro Gilbert penalty ekipe igitego ekipe ya Sports Club Villa yatsinze APR muri Sekafa Kagame Cup ni ikosa ry'uwitwa Yunus n'uwitwa Byiringiro. Umupira wabageje iruhande basa nk'aho bawusiganiye umukinnyi ahita shota umukwajyo. Penalty ekipe ya Red Arrows yabonye kuri finali na makosa y'uwitwa Byiringiro Gilbert. Urumva ko kuri kabiri haracyariho guhuzagurika mu kuntu n'uwitwa Yunus. Mbona ko Yunus nariba nabinyamara uwitwa Ariusuwane azamwicaza. Buriya Ariusuwane ekipe ya APR Football Club ikina na Red Arrows yabwiye uwitwa Nigena Kremati zamukufashe bagenzi be gushakisha ibitego ngi hano inyuma ndahipevera bro. Murumva uwo mukinnyi, umukinnyi ushobora kuvuga ngo zamuka ngi hano inyuma ndakwizeza ko mpafite. Uwitwa Nigena Kremati murabyibuka ko yazamutse yafashe agapira gapasa uwitwa Richmond Lamptey. Lamptey ahita pasa kwa Mamadusi, Mamadusi ahita itsinda igitego cya gitego batsinze Red Arrows. Hari ubwiyo uwitwa Ariusuwane atabwira Nigena ngo zamuka hano inyuma nsigare mpipevera, buriya kiriya gitego cyari kuboneka. Ngubwo ubuhanga bw'uwitwa Ariusuwane, umukinnyi ushobora kubyimba defense ari wenyine akaba yayi yayishobora yayipeza njyango mwarabibonye kuri Red Arrows APR ikina nayo. Urumva uko gukomunika n'uwitwa Nigena Kremati abatikora gutya nanjye nkore gutya, wow byari sawa cyane. Kuri gatatu naho hakaba hari dute, niyo mugabo Claude igihe azavunika bizagenda bite? Aho ngaho naho haracyari ikibazo abakunzi ba APR naho kugira ngo akine kuri gatatu nta musimburo uhari bakwerura bakakoresha uwitwa Apicu akajya amukavaringa mu gihe yagize iki ikibazo. Ngibyo byo nari nabategura mu ekipe ya APR Football Club. Muragenda mutanga ibitekerezo bijyanye n'ikiganiro nabahereje, ubundi udukoreresha mu magrupu agiye atandukanye. Dutegereze Super Cup ku itariki 10 z'ukwezi kwa munani, umukino uzabera kuri Kigali Pre Stadium. Tuzahahurire dushyigikire ekipe ya APR Football Club. Ni TIG turamuzike, ndabakunda cyane, Imana ikomeze ibane namwe.